Reka mpere ku bibazo by'akarere turimo. Muzi ibibazo tumaranye iminsi, imyaka, bijyanye n'abaturanyi bo muri Kongo, ndetse rimwe na rimwe hakajyamo ibijyanye n'abaturanyi b'amajyepfo mu Burundi, kubera ko bahisemo kuba ubundi uko nari mbizi mu mateka, Abanyarwanda n'Abarundi babita ko ari impanga. Ubundi ni impanga, kuko we are supposed to be twins, literally. Ariko Abarundi bo bahisemo kuvuga ngo: "No, ntabwo tugishaka mwebwe ko tuba impanga, turashaka kuba impanga n'Abanyekongo." Okay, nta kibazo ufitanye nabyo. Niba umuntu afite guhitamo uwo avukana nawe cyangwa uwo abana nawe impanga, ibyo ntacyo nabikorera jyewe, urabyemera. Ariko uko kuba impanga, cyane cyane kurimo politike mbi, politike yo kwiyanga no kwanga abandi, ibyo bakabihuriraho. Ibi ndabivuga ntabwo ari ibanga, kuko ubwabo barabyivugira, abayobozi b'ibyo bihugu. Nta kintu gishya nahimbye, ntacyo ndi buvuge gishaka abantu gukurikirana ngo ariko ibyo yavuze nibyo cyangwa niba ushaka kumenya ko ari byo, jya utega amatwi wumve ibyo bakubwira bo ubwabo. Ntabwo rero twajya gushakisha ahandi. Izi ntambara zimaze iminsi, icya mbere nagira ngo rwose mbisubiremo, mbivugire aha mwumva, uzi ko wumva ko nshobora no kuba mbeshya ampakanye rwose, ndishima, ntagira impamvu.